Robati, Robati. Oya, umva. Zukenge ngo utabumva. Tekereza. Umva, nago rankumvenga. Ugomba kunyemeza. Hefe tukumvise imi. Ibaze ko yagemereye ko ari bushake n'umwana. Ha, wasanga ruko muhuza ngewe uranabonye tutahuza. Ni cyuma neza ni inkuba. Ibyo cyuma ndabizi neza Tracy. Hakuraza. Aza umugore w'ingare. Mane kwa kwagiye uramuneza. Niyo ngiye nsigaye mfite isoni arno. Ukuze kukubwira n'ikintu manje mfite ubwoba nje. Ikintu nakoze. Namubwiye yuko amafaranga atarayo guteguza n'isere. Icyo cyo nyine nakoze. Urabizi Tracy turi nshuti ajya namfasha rimwe na rimwe nange tugafashanya. Kugenda muneranya nawe n'uso ngo mpamvu tashaka kumbwira ibya uri amwana ma yereka kumbwiza kuri pe ntago ndu umugome nka Tracy iki mwana nacyo ntwara sibyo ikintu nshaka kumenya koko ufite amakuru yuko uri amwana barumuna abanye n'abakuru banje bose barabyara ni gute ije byamba ubu rero mukigendera kuri iyo myumvire mutaramenya urwayo wari biragoye mureke mureka sanga bwenda ture ari aragira umuntu ngina firi bana bageze muri kugira mutarareba muri mwe gufite ikibazo ngo mubimenye biraguye ko mwashira ko niba mwitana ba mwana mutaranamenye ikibazo biragoye muzaje kwa muganga mure muri mufite ikibazo aba rewe wivuza kuko ushobora kuvura nita ugasanga nikiri kumugura kandi ntacyo adafite none se niwumva ko nawe ikibazo cyari wowe nyine yari we warufite ikibazo ariko kugira ngo tubimenye twaje kwa muganga n'umugabo twagenda bivuza mu turi uko bimeze gero batise vrenda bizi ko mbyara ndi muzima cyane kandi gusa ahubwo umuti anita kusa yendi yudusobanuka tubwira iyo miti ni gute bimeze cyane ye nako nako ariko sa ryo gusobanura miti mutazi muri mwe gufite ikibazo wariwe aha arno ndashaka kumbwira ikintu none umamagaye bimite se uyambwira umva n'umbwire akose mana n'umbwire ugabo none umbwire iki se ndashaka kujyana mu biro byangire yo kumpamesa umva baranchucuye baranyibye ibiro byawe babinyurukanyemo ntago nshaka kubyinjiramo bage baserekanwe ndikore neza umva isaba mwana aba yagutayeho nyene uri numubyeyi pe buri impamvu ukeneye nako mbwira John ahubwo seza namugufashe John wazanye umuterano mbwira icyo mpamagariye okay kiri ngo mpamagariye yo nokure arno I beg you mwizina ry'imbabazi ariko jeri bora ntabwo z'ukuntu nishimye rero pe ndishimye no munsi bitabarubana n'ubone nseka sha biranejeje cyane pe ibi twabiruka gikera kugira ngo ariko urabona ko twasubijwe gusa natanga uriye mu mama rero ubushize turi yo namufashe nk'umuntu w'umugome pe numvaga ari umugome ari umoroza ari iki ariko narebye uburyo yatwakiriye aciye bugufi ndavuga ni kwiri burya nahise numva ya mpamvu wambwiye kandi koko bira bintu nabihaye agaciro ndavuga ni ikibazo yagize wa mugani cyo gutinda kubyara akaba kavari nk'umwana bikirumvikana avuga shari bira rero urakuvuga no gutaruka wa mugani pe ndumva nshaka ko tugane ku bana tuzabyara ibangahe 10 kuno urebe kuno office yange bayibye uyambaye ubusa John ibyo bintu warabimbwiye umbwira ko bakwibye narabyumvise kandi nakubwiye yuko nde ni ibihano byuko wamemukenge n'uyu mwana nako ngo ni ibihano ibyo ntago na Darcy uvuze ngo ni ibihano ibyo nange sinabyizera kuko uwibwe wese ntabwo ari igihano oya wowe ni ibihano nokuvuga ngo wowize abantu wanga kunyiza ndakwinginze mbabarira none sinca gupfukama sibyo mbara uzurebe kuno hameze ni wajya namatsiko kurebe wanje kuno hameze ntabwo nshaka kuwareba John ntabwo nshaka wanyiruka ndashaka kugujyana urebe ofisi yanjye kuri meze ngire nicyo nkubwirira muri ofisi yanjye ibintu tubisubiyemo inshuro zingahe upfukama sinakubwiye ko nyikubitekerezaho none utumye mfata n'umwanzuro okay basi narebereka mbikubwirira ibyo ngushakira nanone bakinyiba nese ntanjya guterete izindi laptop
nageze amahirwe ya umuntu wanje wa hafi kabisa toziranye yemeye ku mashine byiri bangaye anicume muri kigiye koko eh ariko rero sherensha ko tuzabanza umukobwa sherema umukobwa n'ukuri umukobwa niwe nkunda ariko bareka nkubwira umukobwa umukobwa yavutse avurya abakobwa bakora vuba kandi bagera n'ubwenge iharira nabo umunabe cyangwa basazabe ndawo impamvu ushaka we kubyara umuhungu impamvu none uyu mukobwa agitaka gusika ibyo ngibyo ni byakira sheri ibyo ni byakira noneho bara mu buryo bw'umuryango mu mibane n'iki eh azadufasha abandi bana tuzabyara kuko ndashaka ngo nitubyara ni umva nizisha nabasha ariko nange kwivuga nabo bana banje ngo ndahekano ya mbese n'ukugira vuba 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 niba uri umwana na unuko umucukiriza ameza birabiri nubwo rwe kugeze mu gukunda barabigeza ko ndabakunda ariko nta ntitifuza babiri gusa pe shiri babiri ibi byose twirukamo tukaturwana n'abana bo babiri hanyuma sibyo bihuriye na ndashaka guhera kuri zero ariko iyi zero nshaka guheraho ndajya ngo tuyitangirane tuzamurane kampani yanjye yongere igire byibuza image ehe yego guhere kuri zero turi ku mwanyuma kampani yawe umva kampani ariko se wari tuwaneza amatwi mwana yakurangaje ngene kamatwi kwa ufite experience uri mu expert mu bintu by'amamashini sibyo akazi ugakura neza n'ubwo hajemo kido byankakwirukana ariko none nasanze ko kujya ngo nongere ntangire niyuburure twatangirana oya asushaka byose kimwe kimwe ibifuzo tukibabonera sheri amafaranga arahari pe nako babiri rwose niboreka mureke basi tugire twongera abandi babiri abahungu babiri n'abakobwa babiri tubanze umukobwa tukurikizeho umuhungu nanone umukobwa nanone umuhungu umukobwa ariko akaba ari we tubanza sere nawe rwose ariko nacyo reka tubanze tugire sibyo ubu ngubu ikintu kiriho noneho sasa ariko hari ikintu kitagenze neza buriya kuba atadusobanurira umuti ngo tubwire neza hari abantu nabo mfitemo akantu nyine kingingi mbere ndavuga ni ako kantu mbese birabyo wari ubyiteze hanyuma yagenda bite hanyuma ukora umushahara mwiza utubutse okay nubyanga basi nzafuta 50 nufuta 50 nayo rayanze se mbere yo kugira igihondo sibyo sinzi n'ikintu kimururira kukuza kukwitaho ye nyine nibikwa ko naba yungenze mu buzima bwawe urahamagara gusinzi impamvu nange nkwitaba ubundi oya witekereza cyo uri umuntu mukuru impamvu za nyine ukanyitaba nuko ubona ko ndwingenze umva rero nkubwira hari byinshi nange ndoro mu buzima bwawe ndikubwire bwa nyuma sibyo ubu ngubu rero nange kubeshye sibyo ndi guteranya amafaranga make gake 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 ungiriye neza ukanyishura twa dufaranga twanjye undimo ibi byishimo yaduhaye biriya bintu ntabwo nabitekerezaga kubira bintu yabitubwira navugaga ndi tugera dushihura bigende bite gusa ndavuga ndi karuma ndiyantuka yanciraho yamenaho amazi ndi karuma mere nk'ikigurye gusa namubonye burya umuntu wese ubashije kumwegera kagana nawe ukamenya impamvu ye wa mugani wamenye impamvu y'imyitwarire ye Imana ishimwe wowe yagusobanura ako shafite umwana mwiza mbega umwana w'umusore mbega umwana mwiza ushimishije ahubwo uriya mwana ukunda kubagana sha nokori uriya mwana afite ukuntu ari mwiza wa mugani nkurikije igihe yamaze atabyara Imana igiye kuguhaye guhanitse mbega utendeshira gutegera ariko c'est vrai sheri ndagira ngo rero mu byukuri tuzabanza umukobwa ngo twumvikanye abana bane sibyo wavuze harya abahungu batatu nka twongeranye n'utwo mfite nanjye kandi nkubwira ngo waranyibye ubu ntakintu ndiho uretse uwemeye kuntiza ariho byibuze naheraho ugiye hariya uba kwa Anita ukababwira bakakuguriza amafaranga make ntibayabura genda uguze amafaranga maya yanjye nayo byo kuza gukorana nawe rwose ntabwo ibyo bintu nabigira Arno nabwo nabi Arno mu nyungu zawe ni umwana ufite wasi tugakora umva
Let's don't go. Bakunzi ba filime nyarwanda noneho umva ko wabonye byinshi ihwa ry'urukundo ababyeyi kumvikana biranze bamuciye miliyoni 5 z'inkwano ntago mushyigikiye rwose miliyoni naho se ndimo kobo yakuye nakoseka ubuya wa mama kiriho ariko uri gukora ibintu cyaka wende cyane ibintu byose rume wafite ni neri wabimuhaye ndetse ni nawe ubishyurira inzu none arakura he miliyoni 5 kugira ngo amwegukane. Ese nundi papa nyarisha kuza ni kimwe niganyirisha koko. Ukamukura buri kimwe cyose ni mujyana mu nzu azajya kuba ati na box yange yacitse. Ni byo kuza kuducara amafaranga panitse. Just. Nyuma yuko rume wabuze inkwano ngo akweneri papa neri yahise amwangura nuka ntashaka kumubonana n'umukobwa we. Umukobwa we uramubonye? Ndakubwiye yuko ntashaka no musore. Ari kurabyana. Nesa kugize iki? Akugize. Umva kubwira. Wa musore. Kandi ko yifashaga guruka kamuniga kamukubita iki mu bantu imbere y'abantu bareba.
Neri byo kumugwa miliyoni 5 ntaga bikozwa ndetse na Romeo kuzibona nabyo ni kindi kibazo. Ese urukundo rwa Romeo na Neri ruraherera he? Kurikirana filme iri guca kuri YouTube channel yitwa Umurimo TV Rwanda. Reka mbisubiremo, Umurimo TV Rwanda. Nyarukira uyu wa mbere mu kuyireba kuko aka kanya tuvugana. Episode ya mbere ya hageze. Gendo cyo muri cyo kibazo cy'inzu wende bindi tusayinda turebe. Aya mafaranga yose. Ntacyo ntakura kubgaho. Kumburi demon iraho ngaho. Turi inshuti ibyo byose ndabije. Cekeka we.